uhereye i Yerusalemu abantu bo mu mahanga yose Yesu ati bagomba kujya bigishwa ibyerekeye ukwisubiraho n'ibabarirwa ry'ibyaha mu izina rye mu banyabyaha na ruwambere byari byarambere y'umutwaro Yesu amaze kuntura arambwira ati genda ubwira abandi ibyiza nagukoreye uhereye i Yerusalemu abantu bo mu mahanga yose Yesu ati bagomba kujya bigishwa ibyerekeye ukwisubiraho n'ibabarirwa ry'ibyaha mu izina rye Yesu Kristo akuzwe. Yesu Kristo akuzwe. Yesu Kristo akuzwe. Kano kanya mu izina rya Nyagasani Yesu tugiye kuganira ku byerekeranye no gusoma Bibiliya nk'abakirisitu. Mbere na mbere navuga nti ni byiza ko umukristo atunga Bibiliya ntagatifu. Umukristo gatolika agomba gutunga Bibiliya ntagatifu mu rugo rwe. Ni ikimenyetso. Kabana naho waba utazi gusoma no kwandika. Ariko ni ikimenyetso kiri aho ngaho cyuko wemera ijambo ririmo kandi rikubeshejeho kuko hari abandi bari kwigisha. Ku bandi bantu rero usibye ko Bibiliya yagombye kuba muri buri rugo, umuntu yagombye kugira iye. Ntabwo uburyo bushyashya bwo ushobora gukura ijambo ry'Imana kuri internet bugomba gusimbura ijambo rigaragara. Ijambo rigaragara ushobora gufata ukereka undi. Bibiliya rero ntagatifu kunda kuyitunga ntubishobora kandi uyigendane. Umve ko ari umutungo wawe, ari ubuzima bwawe. Yesu akubwira ari muri iryo jambo. Ni byiza kandi kuyisoma, usibye kuyitunga, kuyisoma. Hari ibintu byinshi biri muri Bibiliya utazi kubera ko utabisomye. Kuko icyo ugomba kumenya nuko byose bidasomwa mu kiliziya. Naho waba ujya mu misa buri munsi. Amasomo ya liturujia yaratoranyijwe, ariko Bibiliya yose ntiri mu masomo ya liturujia. Niba rero waragiye mu misa imyaka 3 igashira ya liturujia, ntabwo Bibiliya yose wayisomewe. Niyo mpamvu wewe wagombye gufata Bibiliya ukayisoma. Ariko noneho uzayisoma uti? Icyo ngira ngo tuvuge muri makeya. Bikurikije uko Roho Mutagatifu yaduha urwo rumuri, kubera ko urwo rumuri rwa Roho Mutagatifu rudahari, ibyo navuga byose ntacyo wakwiyumviramo, nanjye sinzi icyo navuga icyo ari cyo. Niyo mpamvu kano kanya mbere yo gukomeza twiyambaje Roho Mutagatifu ngo atumanukireho mu izina rya Nyagasani Yesu, maze amurikire buri wese muri twe. Ngwino Roho Mutagatifu mu izina rya Yesu. Urugendo ni rurerure.
rurerure ugana pepe Roho Mutagatifu rero namanuke atwiyoborere maze yivugire. Tugarutse ku byo twatangiriyeho, ntawe uzakubwira Bibiliya ntuzayimenya utayitunze. Ugomba kugira Bibiliya iwawe, ururimi rwose waba uvuga si ngombwa ngo uyitunge mu Kinyarwanda nibura, ariko ufite iyo mu Kinyarwanda Bibiliya ntagatifu n'akarusho. Ariko n'izindi ndimi uzi nta kibazo, ni Yezu uvugiramo. Mu ijambo rero Bibiliya irimo ijambo ry'Imana. Uko tugomba kuyisoma, tugomba guhera ku munsi wa Pentekositi. Ni ukuvuga Roho Mutagatifu niwe wenyine udusomera Bibiliya. Umuntu wese udafite Roho Mutagatifu nta kintu ashobora kwiyumvira mu ijambo riri hano muri Bibiliya. Nashaka n'ibisobanuro azabisobanya. Ariko siko Roho Mutagatifu yaje ate aturutse he, ahabwa bande? Yesu Kristo ni ubwe ubitwibwirira. Abagombaga guhabwa Roho Mutagatifu ni bande kugira ngo bakore iki? Muri Yohani umutwe wa 15 n'uwa 16 aho Yesu agira ati ibyo rero byabaye kugira ngo ibyanditswe mu mategeko byuzuzwe, ngo banyanze bampora ubusa. Ariko umuvugizi nzaboherereza aturutse kuri Data, Roho nyir'ukuri ukomoka kuri Data, naza azambera umugabo. Namwe rero muzambera abagabo, kuko twabanye kuva mu ntangiriro. Muri Yohani umutwe wa 15 umurongo wa 25 kugera kwa 27. Cyangwa handi Yesu ati, ndacyafite byinshi nababwira, ariko ubu ntimwashobora kubyakira. Ariko Roho nyir'ukuri wo naza azabayobora mu kuri kose, kuko atazavuga yitumirije, ahubwo azavuga ibyo yumvise byose, kandi akazabahanurira n'ibizaza. Azampesha ikuzo, kuko azahabwa ku byanjye akabibamenyesha. Ibyo Data atunze byose ni ibyanjye. Nicyo kinteye kuvuga ko azafata ku byanjye maze akabibamenyesha. Muri Yohani umutwe wa 16 umurongo wa 12 kugera ku wa 15. Yesu yararimo yigisha. Igihe kiragera rero arapfa arazuka. Maze mbere yuko Roho Mutagatifu amwohereza, abonekera abigishwa be. Bajyaga Emawusi muri Matayo 24, kuva ku murongo wa 13 kugera ku wa 35, batumva ibyari byabaye ibyo ari byo, kuntu uwo muntu w'agatangaza yari yapfuye bikarangira. Yesu arababonekera, arabamurikira basobanurira ibyanditswe, afungura ubwenge bwabo akoresheje Roho we Mutagatifu. Nuko arabasobanurira ababwira ati, nuko Yesu arababwira ati, mwabibura by'ubwenge mwe, mutinda kwemera ibyo abahanuzi bavuze. None se Kristo ntiyagombaga kubabara atyo ngo abone kwinjira mu ikuzo rye? Nuko ahera kuri Musa n'abahanuzi bose, maze abasobanurira ibimwerekeyeho biri mu bitabo bitagatifu. Muri Luka 24 umurongo 25 kugera kuwa 27. Mu gihe Yesu yabibasobanuriraga, nkuko bakomeza bitubwira, amaso yabo arafunguka, bagenda bamwumva uwo ari we.
hanyuma basubira aho bari bahunze, aho abagenzi babo bari, maze bose igihe bahuriye hamwe Yesu arongera ababonekera, nuko arababwira ati ibyo nibyo nababwiraga nkiri kumwe namwe, ni ngombwa ko huzuzwa ibinyerekeyeho byose byanditswe mu mategeko ya Musa, mu bitabo by'abahanuzi no muri Zaburi. Aherako ahugura ubwenge bwabo ngo bajye bumva ibyanditswe, maze arababwira ati handitswe ko Kristo agomba kubabara, maze ku munsi wa gatatu akazuka mu bapfuye, kandi ko uhereye i Yerusalemu abantu bo mu mahanga yose bagomba kwigishwa mu izina rye ibyerekeye ukwisubiraho n'ibabarirwa ry'ibyaha. Ibyo ni mwe bagabo bashinzwe kubihamya. Njyeweho ngiye kuboherereza icyo Data yasezeranye, mwebwe rero nimwe mugumye mu murwa kugeza igihe muzasenderezwa imbaraga zivuye mu ijuru. Muri Luka umutwe wa 24 umurongo wa 44 kugera ku wa 49. Yesu Kristo arimo ahumura ubwenge bwabo akoresheje roho we, hanyuma aramubasezeranya ati muguma mutegereze imbaraga zizava mu ijuru. Izo mbaraga rero zitwa Roho Mutagatifu, Roho wa Data, Roho wa Yesu. Niwe uyu munsi usoma Bibiliya muri kiliziya ye. Nta muntu n'umwe ushobora kwiyumvira ibiri muri Bibiliya bikurikije uko uwabishyizemo abyifuza. Roho Mutagatifu atamumurikiye. Roho Mutagatifu kandi ahabwa abandi abemera Yesu. Ubwo rero igihe cyarageze ku munsi wa Pentekosti, Roho Mutagatifu aramanuka. Umutwe wa 2 w'igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, aza koko yuje ububasha, ubwenge bwabo baramumurikira, bya bindi Yesu yabasobanuriraga noneho barabyumva nkuko Yesu yarabihanuye, batangira kwigisha. Abo bantu batari barize ibyanditswe nkuko abafarizayi n'abandi babyigaga, ibyo twubungubu twita isezerano rya kera, batangira kubisobanurira abandi mu bubasha bwa Roho Mutagatifu. Byarujujwe, byujujwe rero muri nde? Muri Yesu. Nk'igihe yavugaga ati byose birujujwe. Ubu rero twebwe ijambo w'Imana ntabwo akiri mu nyuguti. Ijambo ry'Imana mbere na mbere kuri twe ntabwo ari inyuguti, ni Yesu muzima. Nibyo Yohana intumwa adusobanurira muri Ivanjiri mu mutwe wa 1 umurongo wa 1 kugera kuri 18, cyane cyane umurongo wa 14 aho agira ati nuko jambo yigira umuntu abana natwe. Nanone wanditswe ibaruwa y'Abahebureyi agasobanura, atangira avuga ukuntu Imana yari yarabonekeye abantu nyine ibasobanurira ku buryo bunyuranye, ariko noneho yababwije umwana wayo. Mu Bahebureyi umutwe wa 1 umurongo wa 1 kugera ku wa 4. Umuntu rero wese ushaka kumva Bibiliya ayumvira muri Yesu Kristo, amurikiwe n'urumuri rwa Roho Mutagatifu, cyangwa ntazigera yumva bibaho. Iyo rero umaze kumva ko Yesu Kristo ari we jambo rizima rya Data, umushengereye mu Karisitiya, waramuhawe umuhabwa mu Karisitiya, uri muri Kiliziya Gatolika ntagatifu, uba ufite urumuri muri wowe rwagufasha gusoma ibindi byose, kandi ntihagire ikintu kiguhungabanya, kuko ubuzi neza ko byose byujurijwe muri Yesu Kristo. We uduha itegeko rishya avuga ati nimukundane, kandi mukundane nkuko nabakunze. Uza ari itegeko rya Data, umureba akabaho inzira ukuri n'ubugingo. Muri urwo rwego rero Yesu kuko ni byose, kandi hanze ye nta umuntu ashobora kwiyumvira rwose. Buri wese abyumve kandi abizirikane. Niyo mpamvu Kiliziya ihimbaza ibyishimo izuka rya Nyagasani Yesu, kuko muri uko kuzuka kwe nyine natwe tuzukana nawe, tuhabonera imbaraga zo kubaho bundi bushya. Kandi urumuri rw'izuka rye ava mu bapfuye rukatumurikira, rukaturinda kugenda mu mwijima ku bubasha bwa Roho Mutagatifu. N'igihe dusoma ibyo byanditswe, urwo rumuri nyine rukagenda rutumurikira.
twishimire rero izuka rya Nyagasani Yezu kubera ko riduha urwo rumuri nyine Roho Mutagatifu, kandi twishimire kumuhabwa mu Karisitiya nyuma yo kumutega amatwi mu ijambo rye. nuko korari y'Inyamasheke turirimbira Yesu dushengereye mu ijambo rye, dushengereye no mu Karisitiya. Yesu rero mu Karisitiya ariko umuntu ahazwa mbere yo kumva kumutega amatwi mu ijambo rye. Yesu niwe udusobanurira ibyanditswe ku bubasha bwa Roho we Mutagatifu, hanze ye nta gisobanuro kindi dushobora kubona, niwe byose byuzurizwamo Yesu. Noneho rero abantu bose bashatse guha Bibiliya ubusobanuro nkuko bamwe bavuga batitaye ku ruhanga rwa Yesu, bahura n'ingorane zikomeye ndetse bamwe bakayoba. Yesu yasomye niwe udusobanurira isezerano rya kera. Mbere nyine tuzi ko hano muri Bibiliya habamo isezerano rya kera n'irishya. Isezerano rya kera ritegura Yesu amategeko, nkuko bati ibyanditswe byose mu mategeko n'abahanuzi arabibasobanurira ko ari we bimwerekeye, nawe isezerano rishya rikamutwereka, akatubwira, akadupfira, akazuka, kandi bikamwamamaza. Ni isezerano kubera iki? Abantu bo mu isezerano rya kera basezeranye n'Uhoraho ku musozi mutagatifu Musa abibafashijemo, babaga ibimasa, bafata amaraso bayashyira ku mpapuro z'amategeko nk'uko bisanga mu gitabo cy'Imuka Misiri umutwe wa 24. Barangiye bati ibyo byose tuzabikurikiza. Hanyuma ya maraso bayatera cya gitabo, bayatera n'abo bantu. Noneho Yesu araza amena amaraso ye bwite kugira ngo asukure abantu. Amaraso ya Yesu Kristo niyo adusukura mu isezerano rishya, ntabwo ari ay'ibimasa nkuko nyine wanditse ibaruwa y'Abaheburayo anabidusobanurira mu mutwe wa 5. Isezerano rishya kandi rizahora witeka.
Yezu rero niwe byose, niwe wacu, ni nzira ukuri n'ubugingo, ntawe ugera kuri data atanyuzeho. Muri Yohana 14:6 kugera kuri 14. Niyo mpamvu Pawulo intumwa avuga agereranya isezerano rishya n'irya kera, avuga ati ngicyo icyizere dufitiye Imana ku bwa Kristo, bityo ku bwacu tukaba ntacyo dushobora kwiratana kidukomotseho, kuko ubushobozi bwacu buturuka ku Mana. Niyo yatugize abogeza b'isezerano rishya, abogeza b'isezerano rishya ridashingiye ku byanditswe, ahubwo kuri Roho, kuko ibyanditswe bikuru urupfu, naho Roho we agatanga ubuzima. Kuba rero dufite ayo mwizero bituma tudahungabana. Ntitumeze nka Musa wipfukaga igitambaro mu maso ngo Abayisiraheli batabona uko ikuzo rimweyurukaho. Nyamara ubwenge bwabo bwahumiye kuko rero kugeza na n'ubu iyo basoma isezerano rya kera, icyo gitambaro cyakomeje kubapfukirana, ntikiratamururwa, kuko Kristo wenyine ari we ukivanaho. Mu by'ukuri kugeza magingo aya, uko basoma ibya Musa, hari nk'igihu kibambitse ku mutima wabo. Uwo mubambi kuzavanwaho nuko bagaruriye Nyagasani umutima wabo. Mu ibaruwa ya 2 y'Abanyakorinti umutwe wa 3 umurongo wa 4 kugera ku wa 18 wabisanga mwaho ibyo twagiye dusoma. Urumva rero ko ari agatangaza twebwe turi mu isezerano rishya, turi muri Yesu Kristo wapfuye akazuka. Ahandi nanone mu byakozwe intumwa zagiye impaka niba zigomba gukurikiza ibya Musa byose, birimo nyine kwigenyesha n'iki. Nuko mu mutwe wa 15 zifata umwanzuro, zivuga ziti, bimwe mu mwanzuro zafashe, nicyo gituma mbona ko abo banyamahanga barimo bavuga badakwiriye gutera imitima ihagaze abo mu mahanga bagarukira Imana. Wari umwe muntu umuvuga ati nicyo gituma mbona ko badakwiye gutera imitima ihagaze abo mu mahanga bagarukira Imana, ahubwo tubandikire gusa ngo birinde guhumanywa n'ibigirwamana n'ubukozi bw'ibibi, birinde kandi kuri inyamaswa zanizwe n'amaraso. Naho Musa kuva kera umujyi wose awufitemo abigisha ibye, kuko kuri buri sabato babisomera mu masengero. Ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 15 umurongo wa 19 kugera ku 21. Hano bikaba bishimangira biriya tumaze gusoma ati twe ntiturabogeza bisezerano rya kera, turabogeza bisezerano rishya. Niyo mpamvu Musa si uri imbere kuri twe ibyo Musa yavuze, ahubwo ibyo Yezu Kristo atubwira. Nkuko na Yezu muri Matayo 5 abivuga nyine ati bababwiye ibi, dore nge mbabwiye ibi. Ni Yezu Kristo dutega amatwi. Nkuko muri batisimu ye ise yabivuze, uwo ni umwana wanjye nkunda cyane unyizihira, mumwumve. Maze mu mutwe wa 5 wa 5 n'uwa 7 mu Ivanjiri ya Matayo, Yezu aratwigisha bundi bushya, atwigisha bushyashya. Ni umuntu yavuga gutya. Urugero, mwumvise ko byavuzwe ngo ijisho rihorerwa ijisho, iryinyo rihorerwa irindi. Iryo ryari itegeko rya Musa. Ngewe mbabwiye kudashyamirana n'umugiranabi, ahubwo nihagira ugukubita urushyi mu musaya w'iburyo, mutegeze n'uwundi. Nihagira ushaka kukuburanya ngo agutware ikanzu yawe, mwegurire n'igishura cyawe. Nihagira uguhatira gutera intambwe 1000, muterane 2,000. Ugusabye umuhe nushatse ko umuguriza ntukamwihunze. Agakomeza ati mwumvise ko byavuzwe ngo uzakunde mugenzi wawe wanga umwanzi wawe. Ngewe ndababwira ngo nimukunda ababanga, musabire ababatoteza. Aho ni muri Matayo 5 turimo gusoma
kuva ku murongo wa 38 kugera ku wa 48 wakomeza. Yesu rero azavugurura ageze ati mbahaye itegeko rishya, isezerano rishya, itegeko rishya, ni mukundane kandi mukundane nk'uko nabakunze. Muri Mateo 10, muri Yohana, Evangelio Yohana umutwe wa 13 umurongo wa 34, ndetse akongeraho ati icyo bose bazamenyeraho ko muri abigishwa banjye ni urukundo muzaba mufitanye. Umurongo wa 35. None rero twe ntiturabigishwa ba Musa, ntiturabigishwa bisezerano rya kera, turabigishwa bisezerano rishya, turabigishwa ba Yesu Kristo. Uwo Yesu Kristo iyo tumwinjiyemo rero adusobanurira imwerekeye biri mu isezerano rya kera, nkuko yabisobanuriye abo yabonekeye, nkuko intumwa zabisobanuye kuva ku munsi wa Pentecost zuzuye Roho Mutagatifu. Muri urwo rwego rero nkuko Pawulo intumwa arabitwigisha, nta ugomba kudukangisha ikintu cyose cyanditse mu isezerano rya kera. Ubyumve neza, ikintu cyose cyo mu isezerano rya kera tugisomesha amaso ya Yesu. Nta ugomba kudukangisha na kimwe ngo arebe ibyanditswe ngo hariya, uzabanza urebe niba ari isezerano rishya cyangwa ari irya kera. Urabyumva? Urebe mu maso ha Yesu, we nzira ukuri n'ubugingo, we kuri. Urabyumva? Ti Yesu se hariya handitse kuri iki, atari ko se Yesu we yigisha iki? Uwo muntu uzabanza umubaze icyo mbere yo kuvuga ngo ni ibyanditswe mbese ngo biranditse. Ntabwo bihagije kuvuga ngo biranditse. Yesu abivugaho iki? Kuko Yesu aravuga ati bababwiye ngo ibyo ni ibyanditswe, bavuga njye mbabwiye ko. Kubera ko abantu rero batabonye urwo rumuri rwa Yesu, benshi barayobye, bava muri Kiliziya Gatolika barahunga ngo bababwiye isabato. Nutubahiriza isabato ntushobora kujya mu ijuru, ntushobora Yesu avuga iki? Yesu yazanye ibihe bishya. Usibye n'itegeko rishya, Yesu yazanye umunsi mushya, umunsi yazutse wava mu bapfuye. Ariwo twebwe abakristo, ariwo munsi mukuru kuri twe. Umunsi Yesu yazutse wava mu bapfuye, ariwo cyumweru. Ku munsi wa gatatu arazuka, arema isi bundi bushya. Icyo kintu no kirakomeye. Undi akaza kubwira ati ese Imana, izina ry'Imana ni irihe? Musubiza uti ni Yesu. Yesu niwe Mana yanjye. Uwo muntu ntazagira icyo akomeza kukubwira, nta cyazongeraho. Ariko nyine kuko utazi Yesu, ariko se koko Imana tuyita ngo iki? Yesu. Uri ukubwira ngo maze rero ngo mwebwe mwararimbutse ngo musenga amashusho mugira gute? Hari ahantu Yesu yigeze atanga inyigisho kuri ibyo ngibyo? Yesu yigize umuntu. Kuva icyo gihe hari ibintu byahindutse. Ntabwo umuntu agomba kugutwara mu kigare cye asobanura ibintu uko abyumva ngo aguteshe ukuri nyako, ariko Yesu Kristo hari rero ibintu byinshi wasubizwa uramutse usomesheje Bibiliya amaso ya Yesu Kristo wapfuye akazuka, aho kuyasomesha ubwirasi bwawe cyangwa se ubwenge bwawe, kuyisomesha ubwenge bwawe cyangwa se ibinyoma wabwiwe cyangwa ubwirwa. Niyo mpamvu igihe cyose umuntu agiye gusoma Bibiliya yagombye kubanza kwiyambaza Roho Mutagatifu, Roho wa Yesu, Roho wa Data. Reka rero dutanga urugero rw'ibintu biri mu isezerano rya kera. Ngubu utagira icyo uvuga, udashobora kuvuga ngo ugiye kubikurikiza, kandi biranditse n'ibyanditswe, ariko igisobanuro cyabyo tubihabwa na Yesu. Yesu niwe utwigisha ko tugomba kubikurikiza ibyo ngibyo nk'uko ubwe abigenza. Urugero, umugabo nasambanya umugore wa mugenzi we, bombi bazicwe. Umugabo w'umusambanyi
kimwe n'umugore. Umuntu nasambana na mukase ni nkaho yakwambitse se ubusa, bombi bazicwe. Nibo bazaba bihamagariye urupfu. Umugabo nasambanya umukazana we, bombi bazicwe, bazaba bitesheje agaciro kandi bihamagariye urupfu. Umugabo naryamana n'undi nkuko asambana n'umugore, bombi bazicwe kuko bazaba bakoze ishyano, nibo bazaba bihamagariye urupfu. Umugabo narongora umukobwa na nyina, bazaba bakoze ishyano, bose uko ari batatu muzabatwike, bityo nta shyano nk'iryo rizongera kuba hagati yanyu. Umuntu nasambana n'inyamaswa namwicane nayo. Nihagira umugore wemera inyamaswa ikamusambanya, muzamwicane nayo, niwe uzaba yihamagariye urupfu. Mu gitabo cy'Abalevi umutwe wa 20 umurongo wa mbere kugera ku wa 16, ariko ibyo twasomye ni ukuva ku murongo wa 10 kugera ku wa 16, ariko twakongeraho n'umurongo wa 9. Umuntu natuka se na cyangwa nyina azicwe, kubera ko yatutse se na nyina azaba yihamagariye urupfu. Noneho rero iri jambo raryumvise ni ijambo ry'Imana, ariko noneho hari uri dusobanurira, yitwa Yesu umwana w'Imana. Niwe uzi ibyo Imana ihora ivuga, akadufasha no kubishyira mu bikorwa. We wigize umuntu akaza hano kwiza, reka turebe uko Yesu abyitwaramo. Biriya bimwe mu byo tumaze gusoma. Tujye mu Ivanjiri ya Yohani umutwe wa 8, aho batubwira bati bugicya agaruka mu ngoro, rubanda rwose baza bamugana, maze aricara arabigisha. Niba bigisha amategeko n'abafarisayi bamuzaniye umugore wari wafashwe asambana, bamuhagarika hagati, babwira Yesu bati mwigisha, uyu mugore bamufasha asambana. Mu mategeko Musa yadutegetse kwicisha amabuye abagore nk'abo, wowe se ubivugaho iki? Ibi babivugiraga ku mwinshi bagira ngo babone ibyo bamuri kumubaza. Arunamuka arababwira ati muri mwe udafite icyaha ngaho namubanzi buke. Yongera kunama akomeza kwandika ku butaka. Bumvise avuze atyo batangira kugenda umwe bahereye ku basaza. Nuko Yesu asigaraho wenyine na wa mugore agihagaze aho hagati. Yesu yunamutse aramubaza ati mugore, babandi bari hehe? Nta numwe waguciriye urubanza? Umugore arasubiza ati nta numwe mwigisha. Yesu aramubwira ati nanjye rero singuciriye urubanza, genda ariko uherukiraho gucumura ukundi. Genda ariko uherukiraho gucumura ukundi. Muri Yohani, Ivanjiri ya Mutagatifu Yohani umutwe wa 8 umurongo wa mbere kugera ku wa 11, uko Yesu abyitwaramo imbere y'umunyabyaha, namubwira ngo komeza ngo ko nabapfiriye se nta kibazo rwose. Nta mufata ngo amuce umutwe, nta mutera amabuye, ahubwo aramubwira ati igendera amahoro, ariko utazasubira. Ari wowe wasambanaga n'inyamaswa, ari wowe wasambanaga n'inyamaswa, ari wowe wasambanyaga umukazana we, bariya bose twasomye mu gitabo cy'Abalevi umutwe wa 20, ubutuka se na nyina. Yesu nabati nta mutwe nguciye, ariko uramenye utazasubira. Niyo mpamvu nyine bariya bo muri Luka 24 Yesu ababwira ariya magambo ari no muri ya ndirimbo twatangiye twumva nkomeza mihigo Modeste, ati uhereye i Yerusalemu abantu bose bagomba kwigishwa ibyerekeye ukwisubiraho niba barirwa ry'ibyaha mu izina rya Nyagasani Yesu,
muri Evanjili ya Mutagatifu Luka utwa 24:47 muri abagabo kubihamya. Ntabwo rero twebwe tujya tubwira abanyabyaha ngo ntacyo bitwaye, uwo mugabo nasambare n'umugabo nta kibazo, umugore asambare n'umugore bitwaye ikize ko ari ubuzima. Oya, rekeraho mu izina rya Yezu, hinduka mu izina rya Yezu. Yezu arakubabarira, ariko wisubira muri ibyo. Usoma rero wese ijambo ry'Imana, umubyeyi wacu arisomesha amaso ya Yezu Kristo, agenda ashaka imbaraga zo kwanga ikibi no kucyangisha abandi mu izina rya Nyagasani Yezu. Agenda ashaka imbaraga zo kurushaho gukunda Yezu no kumukundisha abandi mu izina rye bwite Yezu. Ngaho rero nawe fata Bibiliya uyisome, uyisomesha amaso ya Yezu. Ushaka imbaraga zo gutsinda ibibi, urekeraho gutuka so na nyoko cyangwa nyoko. Vuga ngo none se ngo ugiye kunabatukiye hari cyo nabaye, kuko Yezu yagupfiriye. Ayo maraso yaragutwikiriye, ariko icyategereje kuri wowe nuko ayo maraso akuhagira atese ureka ibyo ngibyo ukakira ubwo buzima. Isezerano rishya ukaryinjiramo, isezerano ryamenewe mu maraso ya ntama, mu maraso ya Yezu Kristo, nkuko nyine we abitubwira. Nimwakire murye, nimwakire munywe. Iri ni isezerano rishya, isezerano rishya kandi rizahora witeka. Aya maraso amenewe mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirirwe imbabazi z'ibyaha, nkuko Yezu nyine abivuga. Nuko yakira inkongoro ya divayi bamuhereje ashimira Imana, maze arababwira ati nimwakire musangire, kuko ndababwiye sinzongera kunywa ukundi ku mbuto y'imizabibu kugeza igihe ingoma y'Imana izaba yaje. Iyi ni inkongoro y'isezerano rishya rishingiye ku maraso yanjye abamenewe. Muri Luka 22:20. Injira rero mu bubasha bw'amaraso matagatifu ya Yezu. Woye kwemera gutsindwa, kandi Yezu yaragutsindiye. Njye natsinze isi nkuko bivuga muri Yohani 16:3, kandi ijambo ry'Imana usoma rikubere intwaro. Turangize dusoma amagambo ya Pawulo intumwa nanone yerekana uburyo Yezu Kristo ari ngo inyigisho yacu, bityo tugasoma Bibiliya tuyimusomeramo, tuyisomesha amaso ye. Pawulo intumwa agira ati, Yezu yasibanganyije urwandiko rwadushinjaga imyenda twarimo kubera amategeko tutakurikije, irarushwanyaguza irubamba ku musaraba. Yanyaze ibikomangoma n'ibihangange, ibakoze isoni ku mugaragaro, ibakurubana ibakurikiza umusaraba wuje imitsindo. Nuko rero ntihakagire ubacira urubanza mu byerekeye ibiribwa cyangwa ibinyobwa, cyangwa se kubera iminsi mikuru, imboneka z'ukwezi n'amasabato. Ibyo byose ni amarenga y'ibyagombaga kuzaza, ariko ukuri nyako ni Kristo. Ukuri nyako ni Kristo. Ntihakagire kandi ubavutsa amahoro, ababavutsa amahoro bakurikiza utugenzo tudafite akamaro, bagasenga abamarayika, bakirata ko babonekewe, bakurikije ibitekerezo byabo by'amanjwe. Bene abo bitandukanyije n'umutwe uhuza kandi ukagaburira umubiri wose, ukawukuza ubigirishije imitsi n'ingingo nk'uko Imana ibishaka. Ubwo mwapfanye na Kristo mukagobotorwa ku by'isi, niki cyatuma mugenza nkaho mukiri ab'isi, mugakurikiza bene iyi migenzo, mugakurikiza bene iyi miziro ngo wifate iki, cyangwa ntusomeho, cyangwa ntukoreho, kandi ibyo byose bizashira mu kibikoresha. Ngaya amategeko n'inyigisho z'abantu. Koko rero ibyo byose wagira ngo biri mu ubwenge cyangwa mu bigamije gushimisha Imana. 23. Ntawe rero ugomba kukubeshya ngo reka inzoga, ngo kureka inzoga ngo nubukizwa. Ntaho Nyagasani Yezu Kristo yiyeze avuga ko umuntu unywa inzoga azajya mu muriro.
nta na hamwe. Ndetse yahinduye amazi divayi mu bukwe muri Yohani umutwe wa 2 umurongo wa 1 kugera ku wa 11. Niba ushaka kugira inama abantu ngo bareke gusinda mu izina rya Yesu, ndagushyigikiye. Ariko igihe cyose uzitwaza uvuga ngo umuntu unyweye n'intama y'inzoga ngo azajya mu muriro, izo ni inyigisho zawe, ntabwo ari za Yesu. Kuko nugusomesha Bibiliya amaso yawe, urabyumva? Inyigisho nyayo ntishingira ku kureka inzoga, kukunywa cyangwa kutanywa biriya, kutarya cyangwa kuri Yesu Kristo. Yesu Kristo niwe nyigisho yacu. Umuntu wese azahura na Yesu azamwiyoborera. Niba agomba kureka iyo nzoga azayireka, nta kizabivuza imbere ye. Ibintu byose abona ko ari bitindagasani, ndetse n'ibinaba ngombwa no gushaka no kubyara bireke kugira kubera urukundo rwa Nyagasani Yesu. Agende ajye kwamamaza izina rye ahantu hose Roho Mutagatifu azamuyobora. Nta muntu rero ugomba gushingira idini ku kureka inzoga cyangwa se ngo nugukizwa ngo nukureka inzoga. Rishingire ku kuri ariko Yesu Kristo. Ibyo bindi bibyitwaza mu kuvuga ibyo, ariko ntabwo nshyigikiye na busa ubusinzi muri Kiliziya Gatolika yacu, dore ko abasinzi barimo ari benshi. Ariko nyamara abo basinzi bose Yesu arabakunda, kandi uyu munsi araguhamagaye w'usinda ati rekeraho. Niba ari ngombwa iyo nzoga gireke, ariko ube muri nge. Kuki umubu nkuko bamwe bayita inzoga cyangwa se iyo nzoga usangira n'imibu yakubuza kugira ubugingo bw'iteka? Umuntu wese usinda ndaguhamagaye mu izina rya Yesu, reka inzoga niba irimo kukubuza guhura na Yesu. Ariko higira ukubeshya ngo ngwino mu idini ryacu ngo niho hari umukiro kuko tutanywa inzoga. Ibyo ni ibinyoma. Yesu Kristo ni muzima muri Kiliziya Gatolika ntagatifu, kandi ahakiriza be mu izina rya Nyagasani Yesu abashaka gukira bose. Ahani nanone Pawulo intumwa yuzuza ayo magambo tumaze kumva mu Banyaroma umutwe wa 14. Hari aho agira ati kuko ingoma y'Imana itagizwe n'ibiribwa n'ibinyobwa, ahubwo irangwa n'ubutungane, amahoro n'ihirwe muri Roho Mutagatifu. Mu Banyaroma umutwe wa 14 umurongo wa 17. Ngaho rero soma Bibiliya, wisomesha amaso ya Yesu, aho kugira ukubeshya yitwaje Bibiliya. Umuntu wese uzazana Bibiliya ujye umuyobora kuri Yesu, uti Yesu avuga iki kuri ibyo, unsomeye muri icyo gitabo. Kuko twabonye urugero, bamwe bavuga bati umuntu nasambana bazamutera amabuye. Yesu bamuzanira umuntu ati oya, arabihorera aramubabarira ati ntuzongere gusa. None buri wese ujye umubaza ukuzaniye Bibiliya yigusomete, Yesu avuga iki kuri ibyo? Yesu avuga iki kuri ibyo? Nawe kandi muyisoma ubaze Yesu, ati Nyagasani Yesu urashaka kumbwira iki muri iri jambo? Nsomye mu gitabo cy'intangiriro, mu gitabo se cy'Abalevi, kivugurura amategeko se, muri iyi Zaburi se, muri mwene Siraki se. Yesu nsobanurira, n'ijambo ryawe ubwaryo urinsobanurire kubw'ububasha bwa Roho wawe Mutagatifu. Umuntu rero wumvise ijambo ry'Imana kuruta bose, mwabishaka mutabishaka, mwebwe mutari muri Kiliziya Gatolika cyangwa se mufite indi myumvire sinamenya, nta wigeze ashyira mu bikorwa ijambo ry'Imana nka Bikira Mariya. We ntabwo yari yiteze amatwi gusa, yararitwise araribyara. Urabyumva? Nubwo jambo yigira umuntu mu nda ya Bikira Mariya, iryo jambo wowe witwa ngo uratwaye muri Bibiliya, Bikira Mariya ryamumaze amezi 9 mu nda, ararirera araryonsa. Urabyumva? Nuko jambo yigira umuntu abana natwe muri Yohani umutwe wa 1 umurongo wa 14. Wagombye rero kwisunga umubyeyi nawe muri urwo rugendo, cyangwa se kumureberaho da, aho kugira ngo utangire umutuka Bikira Mariya savuze iki n'iki byose. Reka turangize rero twiratira uwo mubyeyi, kubera ko kuri twe Abakirisitu Gatolika ni byose adufasha gukurikiza iryo jambo kugera ku ndunduro. Wewe wakurikiye Yesu Kristo, yaramubyaye yigishwa nawe aramukurikira kugera ku ndunduro.
hahirwa rero ababyumva. Umubyeyi Bikira Mariya rero nafashe buri wese iki cyigisho izamufashe gukunda Bibiliya ntagatifu no kuyisoma akoresheje amaso ya Yezu Kristo wapfuye akazuka, bityo nyine amurikiwe na Roho we Mutagatifu. Nyagasani Yesu nabane namwe, ushobora byose nabaha umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Singizwa Yesu Kristo jambo wa Data, singizwa Yesu Kristo wadupfiriye ukavuka. Mutoni kuhari yakigali kushiriringira no kugufasha kwishimana no Bikira Mariya mu izina rya Yesu. Nawe urakoze kumva iki kiganiro Yesu aguhe umugisha. Icyo kigera wongera gutaka.